Ubwami bw'Abaromani bwazanye byinshi mu bitegekere kimwe n'ubuhanga bwo gukora intambara. Bwashinzwe mu buryo buhambaye kandi ku mahame ahamye kurusha ubundi bwami bwose bwabayeho mu bihe bya mbere. Abami b'Abaromani, buri umwe muri bo afite izina rihambaye mu bategetsi babayeho mu isi, ariko bamwe muri bo barihariye. Umwami w'abami Nero niwe tugarukaho muri iki kiganiro. Nero azwi cyane mu mateka mu bikorwa byihariye. Uyu kuri w'amateka yagarutsweho cyane, navuga ko yatwitse umujyi wa Roma ku bushake bwe. Ngo yashakaga kuhubaka ingoro y'agatangaza ikwiye kumwitirirwa nk'umwami w'igihangange. Ngo yakoze byinshi ngo agaragaze ko atari umuntu kimwe n'abandi, Imana muri bo. Nero ahuzwa kenshi n'umubare 666, ikirango cya Shitani mu isezerano rishya. Ibi nabyo bikaba bishoboka ko bikomoka ku Bakristu, aribo yagize ba nyirabayazana b'inkongi yibasiye uyu mujyi mu kinyejana cya mbere nyuma ya Yezu. Umwami w'abami Nero n'ubutegetsi bw'i Roma mu bihe bye niyo ngingo tugiye kugarukaho, twibanda cyane ku byanditswe kuri iyi nkongi y'umuriro yasenye umujyi wa Roma wari umurwa mukuru w'isi y'icyo gihe. Iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi, ugikurikira ku Isango Star, ukakigiramo uruhare wandika kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722 2222 2444. Mu mwaka wa 64 nyuma ya Yezu, Roma wari umujyi munini cyane utuwe n'abakene benshi. Ku itariki ya 19 z'ukwa 7, uyu mujyi wahuye n'ikiza gikomeye kitari cyarigeze kibaho kugeza ubwo. Ibibatsi by'umuriro byashumitse umutima w'ubwami bw'abami bw'Abaromani. Roma n'umuriro wahagaze igice kingana na kimwe cya kabiri cy'umujyi wose wa Roma kimaze kujya hasi. Ibi byago nk'uko byagaragariye benshi, byahaye umwami w'abami Nero uburyo bwihariye bwo kugaragaza ubuhangange bwe yongera kubaka uyu mujyi. Ntabwo byari ukuwubaka gusa, inzozi za Nero zari zihariye kurusha ibi. Inkongi y'umuriro yashumitse Roma, Nero atari muri uyu mujyi, aherereye ku ngoro ye yari yubatse hafi y'inyanja. Umuriro wahereye ahantu hashoboraga kuwukwirakwiza mu buryo bworoshye mu mujyi wose. Aha ni muri Cirque Maxime, yari nka stade nkuru ya Roma. Hafi ya yose yari yubatse mu mbaho. Umuriro uhita wibasira igice cyari gituwe n'abakire kurusha ahandi muri Roma, Mont Palatin n'indi misozi yose ikikije Roma kugera hasi mu kibaya. Les gens fuyaient leurs maisons, leurs immeubles. Abantu baratatse bahunga inzu zabo, bahamagara n'abatazi aho berekeza rwagati mu ijoro. Ntibarebaga ngo bamenye aho bakandagiza ibirenge mu myotsi yari yuzuye hose. Et très souvent, ils se précipitaient sans le savoir vers le danger, les flammes et la destruction. Umuriro wamaze iminsi 9 utwika Roma, uhitana benshi, inyubako n'amacumbi bishyirwa hasi. Le grand incendie de 64 est un événement marquant et d'une grande rareté. Iyi nkongi y'umuriro muri 64 ni igikorwa kitakwibagirana mu mateka. I Roma n'ubundi hajyaga habaye inkongi z'imiriro za hato na hato, ariko ibi ntibyari byarigeze bigerwaho. Umujyi wa Roma hafi ya wose warahiye, byasabaga kongera kuwubaka bundi bushya. Mais jamais à une si grande échelle. La ville est presque entièrement détruite. Il faut la rebâtir de fond en comble. Ibice bitatu muri 14 byari bigize Roma byarahiye, ibintu byose birasenyuka ku kigero cy'100%. Ahandi hari 7 amazu ntiyasenyutse yose, ariko buri kintu cyari gihari gifite icyo cyamarira abantu mu buzima bwa buri munsi cyarakongotse. Uduce 4 gusa muri Roma yose nditwe tutagezweho n'iyi nkongi. Byari ibyago bikomeye ku buryo buri wese washoboraga kugira icyo afasha abari batuye i Roma bari kumufata nk'intwari batazibagirwa. Ubu bwari uburyo bwiza bwo gushimangira ubuhangange bw'umwami w'abami Nero, akaza nk'umutabazi wa rubanda rw'Abaromani. Ibi abenshi ntibiyumvishije n'uburyo byari gushoboka. Ibihuha byatangiye gukwirakwira i Roma bivuga ko Nero yagiye ku ibaraza ry'inyubako ye hafi y'inyanja, wa ku kanya yifatira inanga yaracuranga, anashimishwa no kubona uburyo inkongi yarimburaga Roma. Muri 54 nyuma ya Yezu, uburyo Nero yageze ku butegetsi ubwabyo byuzuyemo ubugambanyi n'ibinyoma bihambaye byamugejeje ku ntebe y'ubutegetsi. I Roma ubwicanyi bwari bumwe mu buryo bwiza kandi bwihuse bwo kugera ku butegetsi. Nyina wa Nero, Madame Agrippine, yari afite umushinga wihariye kwazazaho umuhungu we Nero nubwo yari akiri muto. Agrippine bivugwa ko yaroze umugabo we wari umwami w'abami Claude kugira ngo umuhungu we Nero agere ku butegetsi yafashe afite imyaka 17 yonyine. Agrippine yari mushiki wa Caligula, nawe wari umwami w'abami kuva muri 37 kugera muri 41. Muri 54 Nero yari umwana muto adashobora kugira ibyemezo bifatika afata mu buryo bwa politiki. Nyina Agrippine n'abajyanama be muri ibyo bihe nibo bari bayoboye ubwami bw'Abaromani. Muri iyo myaka Nero yarabaretse akomeza kwambara ikamba ry'ubwami gusa ubutegetsi burekera nyina, ariko yiga neza intambwe ya buri wese mu bari iruhande rwe na nyina Agrippine arimo.
yategereje igihe cya nyacyo ngo ahindure ibintu byose. Mu byemezo bya mbere yafashe, yabonaga ubutegetsi burushaho kuguma mu maboko y'ubwami gusa. Nero ahitamo gusubiza ijambo Sena ya Roma. Ibi byatumye ashyigikirwa na benshi, ariko mu gihe gito gusa, inyota yo gutegeka wenyine atagendeye kuri nyina n'abajyanama be yamusunikiye mu bikorwa byo kwigizayo nyina Agrippine n'abambari be ndetse n'abasenateri abigizayo, ahitamo gutegeka wenyine nta n'uwagishije inama. Abami b'abami b'abaromani benshi bagiye barenga ku mategeko bagategekesha igitugu bigije y'abandi bagombaga kugira ijambo no gufata ibyemezo: Tibere, Caligula, Claude kimwe na Nero. Nero yafashe ubutegetsi bwose amaze kwirukana nyina n'abajyanama be, ubundi yikingirana mu ngoro ze akirirwa mu birori no guhugira ku byamushimishaga kurusha ibindi, ndetse ntiyirirwa ajya no mu bikorwa bya Sena y'Abaromani aho yabagategerejwe. Yirirwaga mu mikino n'amasiganwa y'utugare dukururwa n'amafarashi, agacuranga, agahimba imivugo, akanaririmba. Nero ubutegetsi bwose bwari mu biganza bye, ariko we akaba umuhanzi cyane kurusha uko yari umwami. Ibishushanyo by'inyubako z'amabengeza n'imitako y'akataraboneka nibyo bintu yitaho igihe kinini. Kubaka inzu z'agatangaza nizo zabaye inzozi z'inkuru kurusha intambara zo kwagura ubwami no gushinga izindi politiki z'iterambere mu by'ubutegetsi n'imibereho y'Abaromani. Buri mwami w'abami w'Abaromani yagiye ashinga inyubako zihambaye zitiriwe ubuhangange bwe mu bihe by'ubutegetsi bwe. Izo Nero yashakaga kubaka ngo zagombaga kuba zisumba izindi zose zabayeho mbere ye no mu gihe kizakurikira ubutegetsi bwe. Yahereye ku nyubako z'ubwogero rusange mu buryo bwihariye. Ubu bwogero bwari igikorwa rusange gikenewe cyane mu mujyi wa Roma. Mu gihe Nero yageraga ku butegetsi, Roma wari umujyi munini cyane uhuriramo abaturage benshi baturukaga mu bice byose by'Uburayi n'inkengero z'inyanja ya Mediterania. Hari umwanda n'ubukene ku buryo wari umujyi bigoranye cyane kugenzura, ariko ukaba umurwa mukuru w'isi yose muri ibyo bihe. Ni umujyi wari munini mu gihe cyawo, wubatse ku buso bwa kilometero kare 16. Roma yabaye umujyi munini cyane mu kinyejana cya mbere nyuma ya Yezu, ku buryo ibibazo ubuyobozi bw'imijyi minini y'ubu buhorana kuva ku miturire, isuku, amacumbi n'urugomo ari nabyo n'ubundi byahabarizwaga muri icyo gihe. Ikibazo cy'amacumbi muri Roma cyari gihangayikishije ku buryo hashyizweho politike yihariye, hubakwa amacumbi aciriritse yiswe insula. Inyubako nyinshi z'amagorofa agera mu 8, inkuta z'amabuye agerekeranije nk'amatafari zikomeye cyane, ariko kuva hasi kugera ku gisenge inyubako yose ifashwe n'ibiti. Igikuta kimwe gusa nicyo cyatandukanyaga insula ebyiri. Ibi bigatuma zinahanuka zigasenyuka bikaba kenshi. Izi nyubako z'i Roma nyinshi zari kujya ziramba iyo abubatsi bahitamo gukoresha amabuye akomoka ku birunga cyangwa se amatafari. Ibi ni ibikoresho byari bihenze cyane ugereranije na politike z'ubwubatsi zariho muri ibyo bihe. Mu myubakire y'i Roma muri ibyo bihe, inkongi yashoboraga guhera ku nzu imwe igatwika agace kose. Muri uyu mujyi hashoboraga kwaduka inkongi zibarirwa mu 100 mu munsi umwe. Mu bice 14 byari bigize Roma hubatswe ibigo 7 by'abarwanyaga inkongi z'umuriro. Buri kigo kigizwe n'abantu 1000. Aba babitaga vigiles. Kari akazi karuhanije cyane mu mujyi wari munini nka Roma yo muri 64, kuko iyi inkongi yaheraga mu gisenge ku nyubako yo hejuru y'izindi ku igorofa. Umuriro wambukaga igisenge ujya mu kindi ugaca hejuru ku buryo inzu z'amagorofa zibarirwa muri 30 zashoboraga guhira rimwe. Batangiye tekinike zo kubaka ibikuta birebire birinda inkongi zaturuka ku zindi nyubako. Umujyi wa Roma wageze aho ikibazo cy'amacumbi yo kubamo gifata indi ntera, ku buryo hari ababonye uburyo bwo kubyaza icyashara izi nkongi z'umuriro bagahitamo gutwika amazu ashaje kuko banyirayo batashakaga kuyagurisha. Bakagura ibibanza bakubaka amandi mashya agezweho bakayakodesha ku biciro biri hejuru. Ibi byatumye inkongi yibasiye Roma muri 64. Benshi bemeza ko ari umwami w'abami Nero ubwe wari uyiri inyuma ngo abone uburyo yubaka umujyi mushya. Mu myaka 40 yakurikiyeho, umwanditsi Tacite yabigarutseho. Personne n'ose combattre l'incendie car beaucoup de gens menaçant. Ati icyo gihe kibazwa n'uburyo nta muntu n'umwe wemerewe kuzimya uyu muriro, kuko hari abantu benshi baje bitwaje intwaro bagategeka ababigerageje bose kubireka bagahunga. Hari abandi bagiye bafata umuriro bakajugunya ku mazu bemeza ko bahawe amabwiriza yo kubikora uko. Cyakora biragoranye kumenya neza niba barahawe iri tegeko koko cyangwa se barabyibwirije ngo babone uko bisahurira. Inkongi y'umuriro imaze gushyira hasi Roma, amaso y'abaturage bose yari ahanze umwami w'abami Nero bibaza icyo agiye gukora ngo umujyi wongere guturwa. Niwe abanditsi benshi b'amateka bemeza ko yatwitse Roma ku bushake. Ibi byavuzwe gutya mu gihe cy'imyaka 2000 yose, ariko hari abandi bemeza ko Nero nta gihamya iriho igaragaza neza ko ari we watwitse uyu mujyi koko wa Roma. Mu gihe inkongi yibasiraga Roma muri 64, umwami w'abami Nero niwe wari ubifitemo inyungu zumvikana kurusha abandi, ndetse n'impamvu nyazo zo kubikora biramutse bishingiye ku gushakisha uwakekwa.
Nyamara kimwe mu bitera gushidikanya kukuba koko Nero ari we watwitse Roma nuko umwanditsi Tacite ari we soko y'amakuru yose yemeje uburyo Nero ari we watwitse uyu mugi. Mu gihe bisazwe bizwi neza ku Tacite, nawe ukuri kwe kutabura gushidikanywaho kuri iyi ngingo, kuko uyu muriro washumitse Roma mu gihe yari afite imyaka 8 gusa. Nawe kandi amateka agaragaza uburyo atashoboraga gukunda cyangwa kuvuga neza Nero, kuko akomoka mu miryango y'abakire babaga i Roma, bagezweho n'ingaruka zikomeye zakomotse ku butegetsi bwa Nero, utarashakaga no gusangira ubutegetsi nabo. Ikindi nta nubwo Nero yari ari i Roma ahubwo uyu mugi wibasirwaga n'inkongi yari ari ahitwa Antium iruhande rw'inyanja. Yagarutse i Roma ari uko imwe mu mitungo ye n'ingoro y'ubwayo yari itangiye kwibasirwa n'umuriro kimwe n'inyubako nshya yari yatangiye guhagarika yiswe Domus Transitoria, bikaza no gutuma atangiza imirimo yo kubaka indi ngoro nshya Domus Aurea. Kubaka ingoro Domus Aurea cyangwa ingoro ya zahabu byatumye benshi i Roma bamutakariza icyizere. Niyo ngoro y'agatangaza yari igiye gushingwa mu mugi wa Roma kuva ubwami bw'abarumani bubayeho. Iyi nyubako yagumuye abaturage bikomeye. Les historiens ont accusé Néron d'avoir abanditsi b'amateka bahereye aha bashinja umwami w'abami Nero kuba ariwe washumitse Roma muri 64 ngo kuko yakoresheje ubuso bunini bw'ahantu hahoze inzu zatwitswe aba ariho washinga iyo ngoro Domus Aurea. Abaturage nyuma y'iyi nkongi y'umuriro batangiye kwigumura bavuga ko Nero yasenye Roma kuko ngo yaragambiriye kwiyubakira undi mujyi mushya uzamwitirirwa Neropolis. Amakuru y'uko abaturage batangiye kumushinja gutwika no gusenya Roma yageze kuri Nero, ahita yumva neza ko akwiye gushakisha nyirabayazana w'iyi nkongi akaba ari uryozwa iby'iki cyago. Yaratekereje cyane ngo aza gusanga nyirabayazana w'inkongi yibasiye Roma akwiye kuba ari itsinda ry'abari badukanye imyemerere mishya muri ibyo bihe biyitaga Abakristu. Ubutabera mu mujyi wa Roma muri ibyo bihe bwatangirwaga mu ruhame. Kenshi mu birori bazanaga bashinjwaga ibyaha bakaburanira imbere y'abaturage mu birori bihambaye. Ibi ni byo Nero yaje kuririraho. Hasi y'umusozi wa Vatikani, Nero yarunze abari Abakristu muri stade batwikwa bumva kugeza bakongotse. Umwe mu bishwe uwo munsi ni umuntu uzwi cyane mu kwemera kwa Gikristu kwakwirakwiriye isi, akaba n'inkingi ya mwamba muri uku kwemera, ni Mutagatifu Petero. Icyo gihe ariko Abakristu bari agatsiko k'abantu bari badutse, bamwe batinya ko bazavamo amabandi n'abicanyi mu bwami bw'Abaromani bwari mu bushorishori bw'iterambere n'umutekano. Uwo Petero bivugwa ko uwo munsi we yabambwe amaguru hejuru umutwe hasi muri stade cyangwa se cirque yitiriwe Nero. Petero yashyingwa aha ku musozi wa Vatikani, imva ye abari muri iyi mitwe y'Abakristu bayihindura ahantu hasurwa cyane kandi baza gushimangirira imyemerere yabo y'inzaduka. Ni naho haje kubakwa kiliziya yitiriwe Mutagatifu Petero i Roma. Umwami w'abami Nero yahinduye umwanzi w'Imana mu maso y'Abakristu, nyamara hari ubundi buryo iby'inkongi y'umuriro yarimbuye Roma y'icyo gihe bitegekwa kuri Nero wenyine, kuko no gukeka ko aba bakristu nabo baba baratwitse Roma bishobora gutangirwa ibisobanuro byumvikana mu buryo bwabyo, ku buryo Nero nawe ngo atapfuye kubibasira ntaho ashingiye. Il existe une autre théorie. Les chrétiens auraient déclenché l'incendie de 64. Hari ukundi bigaragazwa. Udutsiko tw'abakristu twarimo twaduka, aba nibo batwitse Roma ngo bihutishe imperuka bahoraga bahanura. I Roma abakristu badutse nabo badafite imirongo ihamye irengera ukwemera kwabo, bavugaga amagambo menshi n'ibitekerezo bidasobanutse mu myumvire yari isanzweho. Ibintu byuzuyemo ubuhanuzi no kwifuriza abatari abakristu ibyago no kurimbuka byihuse, bumvikanaga nk'abategereje ibyago karundura bitigeze bibaho na rimwe mu isi. Bamwe muri aba bakristu barimo baduka batangije impuha z'ubuhanuzi burimo ibinyoma by'uko ngo hari hagiye kubaho ibyago bikomeye i Roma, bakavuga ko bw'inyenyeri Sirius iyisanzwe igaragara cyane kurusha izindi mu kirere cyo hejuru y'isi mu itsinda rya Canis Major, iyi ngo igihe cyose abatuye i Roma bashoboraga kubona igaragaye ngo bazahite bamenya ko imperuka yabigeze, ngo ibyago batigeze batekereza na rimwe byari bigiye kubitura hejuru. Ubwo hari muri 64 nyuma ya Yezu. Ubuhanuzi bw'imperuka y'Abakristo nyuma y'imyaka isaga 2000 buracyari bumwe. Imperuka ihora itegerejwe buri kanya, buri segonda uhereye kuri iri turiho. Umunsi wa mbere ubwo uyu muriro watangiraga gutwika Roma muri 64, iyi nyenyeri Sirius yari icanye cyane hejuru mu kirere cya Roma. Bifite igisobanuro cyumvikana cyane ko bamwe muri aba bakristu bashingiye ibyabo ku bitangaza no guhanura, kuko baba barashumitse umujyi wa Roma ngo bemeze abandi ko ibyo bahanuye byasohoye koko. Sirius yagaragaye mu kirere none imperuka irageze nk'uko babihanuye. Ni igitekerezo kitababuza kubishinjwa no kugirwa ba nyirabayazana. Nero yabahigiye kubamara ati, mwari mwarabivuze ko Sirius nitunguka mu kirere cya Roma umujyi uzarimbuka, mubonye bitabaye muhitamo kubishyira mu bikorwa. Ubwo rero imperuka mwakomeje gusura nimwigereyeho ubwanyu, muze musobanura icyatumye mutwika umurwa mukuru w'ubwami bwanjye.
mu kwemera kwa Gikristo umwami w'abami Nero yahinduye umwambari wa Satani n'uhagarariye sekibi mwisi ko Nero atakiriho ninde uhagarariye Shitani noneho mwisi nyamara mu gihe koko dutseko twabakristo baba aribo bashumitse umujyi wa Roma ntakabuza ibihano bahawe byari bihwanye neza neza n'amategeko yari ariho mu Baromani niyo hagaragazwa abandi bataribo nabo niko byari kubagendekera ntakabuza uhereye ubwo kandi n'abandi bami b'abaromani ntiborohe na gato abakristo n'ubwo ubwami bwabo nyuma bwaje kubitangiriro n'impamvu nyamukuru yo gukwirakwira k'ubu bukristo mwisi inkongi yibasiye Roma muri 64 nyuma ya Yesu yabaye umugani mu mateka ku buryo bangira bayazana bashakishijwe nabo bakomeje kuba benshi niba atari abakristo icyo gihe batwitse Roma ntabari n'umwami w'abami Nero wayishumitse ubwe hari ubundi buryo nabwo bushoboka cyane bwasobanura indi mpamvu ikomeye nayo yashoboraga kuba nyira bayazana w'iyi nkongi hagendewe ku buryo imyubakire y'icyo gihe yakorwaga ubuziranenge bw'inyubako bwari buto cyane ubwinshi bw'ibiti byakoreshwaga muri buri nyubako i Roma nta kabuza umujyi wose birashoboka ko hari kujya hasi biturutse ku nkongi imwe yari kwaduka mu nzu iyo ariyo yose mu gihe inkongi z'umuriro zigera mu ijana ku mpuzandengo zashoboraga kwaduka i Roma ku munsi umwe gusa nta kabuza kuba hakwaduka inkongi ishyira umujyi wose hasi nabyo byari ibintu bishoboka cyane nyuma y'iyi nkongi Nero yakoze ibishoboka byose yongera kubaka umujyi umutekano urakazwa kandi inkongi nazo zirakomirwa ibi byose ntibyatumye adasiga izina ribi cyane mu bategetsi babayeho mu isi abanditsi bamugarutseho nk'umwami w'umusazi ubutegetsi bwa Nero i Roma bwaranzwe n'ubwicanyi ku kigero cyo hejuru kandi habaho no kwiyahura ku kindi kigero gihambaye nyamara abandi nabo mu bihe bya vuba bamugarutseho nk'umwami wakoze ibyo yagombaga gukora yisunze amategeko ya Roma mu gihe cye Nero yakuze iruhande rwe n'imbere mu muryango we wari ku butegetsi habamo ubugambanyi bukomeye n'ubwicanyi hagati yabo igisekuru ku kindi buri wese yifuza kuba ari ufata ubutegetsi ubugambanyi bwakorewe mu maso ye akiri muto ku buryo yakuza azi neza ko buri wese wamuca urwaho yahita mwica nyina Agrippine n'umwe mu bagambanyi bakomeye bariho muri ibyo bihe Nero uwa mbere yishijaga kurusha abandi ni nyina nyuma yo kumwigizayo Nero agategeka wenyine Agrippine yatangiye kugambana ngo Nero avanwe ku butegetsi nibiba ngombwa nicwe nubwo yari umuhungu we bwite yaranakoze ibishoboka byose akamugeza ku butegetsi ibi ntibyatinze Nero yarabimenye ahita mutangara mwica Nero yarafite amakuru ko nyina Agrippine ari we woroza umwami Claude wari umugabo we kuko yashakaga ubutegetsi byanze bikunze binyuze mu muhungu we wari ukiri muto bivugwa ko umunsi Agrippine yabonye umusirikare Nero yari yohereje ngo amwice uyu mugore ngo yamubujije kugira ahandi hantu agira icyo amukubita ati fata inkota yawe neza uyijomba hakunda uyinjizemo neza cyane kugeza nyumvise inyuma mu mugongo iyi nda niyo nyirabayazana w'ibi byose bimbayeho ntibiba bibaye iyidatwita Nero abasenateri Roma bari ruhukije banashima ko umwami Nero ngo yabashije gusimbuka ubugambanyi bwa nyina Agrippine ariko nabuko kwishima nti kwabaguye neza igihe kinini Nero yikomereje ibikorwa by'ubuhanzi akirirwa yicurangira inanga ye ahinduka umuhanzi kabuhariwe ku buryo yandikaga imivugo agakina amakinamico ku kigero gikomeye abari kumurusha ubuhanga muri ibi bikorwa ntibari benshi Roma ntiyabikoraga ku kigero cyo kwishimisha gusa yari yarabaye umunyamwuga mu buhanzi abanyapolitiki barabyamaganye ngo ntibumvaga uburyo umwami Nero umutegetsi uhambaye w'isi y'ibyo bihe yagombaga kwirirwa akina amakinamico anaririmbira abaturage mu mastade nyamara abaturage bo babyakiriye neza cyane bakamukundira ibyo abaturage b'abaromani icyo bifuzaga ku mwami wari we wese ni amahoro ibiribwa n'imikino ibahuza nta kindi uburyo yitwaraga ntibwabarebaga mu gihe cyose ibyo bamutegerejeho babibonaga ubutegetsi Roma bwari mu biganza by'abasenateri n'ibyemezo by'umwami ibi nabyo ntabwo Nero yarakibishaka yumvaga ari we wenyine ugomba kugenda uko ibintu bikwiye kugenda atavugirwamo n'umuntu n'umwe mu baturage Nero nyuma y'iyi nkongi yatangije ibikorwa bihambaye byo kububakiraho batura no kubaha ibyo kurya abatari bakigiraho baba bahawe amazu abandi yabacumbikiye mu nzu ze no hanze yazo yaramamaye cyane kandi urukundo rw'abaturage kuri we rurazamuka ku buryo batari bitari na gato kuba munengaga abarimo abasenateri abakire n'abandi banyapolitiki b'abaromani umujyi wongeye kubakwa ariko bamwe bakemeza ko Nero yabikoze na washinga ingoro yihambaye anagambiriye ko kimwe cya kabiri cy'ubutaka n'inyubako i Roma bihinduka umutungo we bwite hari ibimenyetso bigaragaza ko Nero mu kurwanya inkongi z'i Roma yaduye tekinike nshya atanga amabwiriza yo kubakisha amatafari ahiye agafatanywa na sima hagakorwa inkuta zitarimo ibiti sima bayikuraga ku mucanga woroshye ukomoka ku iruka ry'ibirunga ibi byahinduye byinshi mu mateka y'imyubakire i Roma n'ahandi mwisi Nero mu buhanga bwo kubaka yaduye uburyo bushya bwakurikijwe mu kubaka imijyi hafi ya yose ikomeye mu isi inzu zaratandukanijwe ku buryo ebyiri zegeranye zidashobora guhurira ku gikuta kimwe
umubare w'amagorofa agerekeranywa ukagenzurwa bitewe n'imiterere y'ubutaka yubakwaho. Imihanda iragurwa mu mujyi ku buryo inyubako zitandukana cyane kandi igirwa myinshi. Ku nyubako hagashyirwa n'inkingi zitari ibiti zishobora gutuma abazimya umuriro bagera ku nyubako ndende kurusha izindi. N'umwanditsi Tacite ubwe utari ufite impamvu na nkeya zo kugira icyo yandika cyiza kuri Nero yanditse ko ibi byakiriwe neza n'abari batuye i Roma. Inyubako nini ndende, imihanda ikomeye kandi minini, amariba y'amazi, ubwogero rusange n'ubwiherero ahantu hose, ku buryo ngo Roma yahiye ntaho yari ihuriye na Roma nshya yubatswe ku bitekerezo bwite bya Nero. Ntabwo Nero yubatse Roma ngo ayihe abaturage bonyine, nawe yabikuyemo inyungu zihariye. Kimwe cya gatatu cy'umujyi wose wa Roma hahindutse ubutaka bwe bwite akoreraho imirimo ye yifuza. Rwagati mu mujyi wa Roma yashinze ingoro ye bwite, ikaba ari nayo nini yari ishinzwe mu Burayi. Inkongi yibasiye Roma icyo gihe muri 1664 yasenya ahitwa mu kibaya cya Colise, niho buri wese yakwifuza gutura i Roma n'ubu ngubu. Aha hose habaye ahanero wenyine. Yahashinze ikiyaga gihimbano, ubundi ahubaka amazu menshi cyane ahuriye hamwe, agakikizwa n'ubusitani bugari, ahita ingoro ya zahabu Domus Aurea. Uku gufatira ubu butaka bugari ku murwa mukuru byasunikiye nanone abaturage mu mihanda barigumura. Umwami Nero bamwita igisambo. Ibi byose ariko nta kidasanzwe Nero yari akoze cyari kibirimo, n'ubundi uyu mujyi wabaga ari nk'umutungo bwite w'umwami w'Abaromani. Roma yari umutungo w'umwami w'abami, yari afite ububasha bwemewe bwo kubaka Roma, kuyisenya no gukoresha uyu mujyi uko abyumva. Ni uburenganzira Nero yari akoresheje ku kigero undi mwami w'abami atigeze ageraho mu mateka yamubanjirije mu Baromani. Nta n'uwigeze afatira ubutaka bungana n'ubwo yari amaze kwiha. Mu myaka ya vuba, itsinda ry'abashakashatsi bo muri kaminuza ya Roma bavumbuye imisingi y'iyi ngoro ya Nero. Ibi byagaragaye nka gihamya y'imirimo mishya y'ubwubatsi Nero yakoze i Roma. Akubaka imihanda migari ikikijwe n'inkingi z'ibisenge byari bitwikiriye kuva rwagati mu mujyi kugera iwe mu rugo. Ibi byose byateye nanone impaka zikomeye i Roma. Ubugira neza n'ubutabazi bya Nero byo kubaka umujyi wese wari umaze gushyirwa hasi n'inkongi y'umuriro, kandi bigakorwa mu gihe gito cyane kidasaga imyaka ine, nabyo byakomeje gushidikanywaho bikomeye. Abantu bacaga mu nzira zihariye zabagezaga mu marembo y'ingoro nshya, bakahanyura banyuze mu miryango migari imanitseho ibibumbano mu ishusho ya Nero ugaragazwa nk'Imana. Aha hari ikibumbano mu ishusho ye gifite uburebure bw'amagorofa 12 gitwikiriwe na zahabu, ku buryo aho wari kuba uhagaze i Roma hafi ya hose washoboraga kukibona. Cyari ikimenyetso cy'ubuhangange bwihariye bwa Nero nk'umwami w'abami w'Abaromani. Ingoro ya zahabu nicyo gikorwa cyihariye Nero yashinze i Roma. Domus Aurea. Nyuma y'iyi mirimo y'ubwubatsi, abanditse amateka bagarutse ku mabi menshi uyu mwami yaba ngo yarakoze. Byanditswe ko rimwe yahuye n'umugore we mu nzira ngari z'ibyumba by'inyubako babagamo, ngo ahita amufata amushyira hasi arakubita kugeza apfuye, kandi ngo icyo gihe yari anatwite. Mu mwaka wa 68 nyuma ya Yezu, ibitero bitabarika byarimo bigabwa ku bwami bw'Abaromani. Intambara yari ikomeye mu bice bya Yudeya ndetse no mu bice by'uburengerazuba bw'ubwami bw'Abaromani. Ibi ntacyo byari bihangayikishijeho Nero. Yigumiye nanone we acuranga inanga ze uko yari abimenyereye, akirirwa yiririmbira. Ntawe uzi ibyo yari ahugiyemo azasohoka aza gukora i Roma. Ntiyongeye gusohoka muri iyi ngoro. Iri ryari ikosa rikomeye yari yishoyemo. Abaturage na Sena bategereje icyo aza gukora baraheba. Sena ya Roma yari igizwe na benshi mu bataravugaga rumwe nawe. Yarateranye adahari uko bisanzwe, ariko bafata icyemezo gikarishye batangaza ko umwami w'abami Nero agizwe umwanzi nimero ya mbere w'ubwami bw'Abaromani, ko agiye guhigwa uhereye ubwo akicwa nk'umugambanyi udashobora kuyobora ingabo n'abaturage mu bihe byari bikomereye ubutegetsi bw'Abaromani. Nero ku myaka 30 yari afite yakubiswe n'inkuba, ibyo kuririmba no gucuranga inanga abifasha hasi. Yumva neza ibyari bimaze kumubaho, yumva neza uburemere bwabyo. Ntiyategereje ko bohereza baza kumufata ngo yicwe, yari yahuye ubwe. Umwami w'abami Nero ngo yabaye umuhanzi n'umunyabugeni ubuzima bwe bwose, kugera no mu rupfu ubwo yari amaze kwitegura kwiyahura, ngo interuro ya nyuma yavuze amaze kurambika inanga ye hasi. Yaragize ati, mbega umuhanzi w'igitangaza upfanye nanjye, niwe wivugaga. Iki kiganiro ni ibirari by'ubutegetsi, ugikurikira ku Isango Star, ukakigiramo uruhare wandika kuri paji ibirari by'ubutegetsi kuri Facebook no kuri 0722 22 22 22 44. Naho ubutaha